Mbanje kubasuhuza mbifuriza kumeza kugira ibihe byiza nshite bakundwa muri kureba Nkizame Bure TV muri kano kanya. Ndizera ko muri mu mpande zitandukanye muri amahoro. Ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa, amazu, ibibanza, amasambu n'ibindi. Uyu munsi rero tugarukanye inzu nziza cyane iherereye mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Kanombe, akagari ko ni Busanza. Iri mu kibanza kinini gifite metero kare 500, ifite ibyumba 5 byo kuraramo, twongeyeho n'ikindi cya gatatu cyagenewe ofisi, noneho ikagira salo saramanje ku izine stoke, dushe na toilette 3 imbere mu nzu, inyuma mu gikari hari anegisi igizwe n'igikoni n'ikindi cyumba cyo kuraramo, dushe na toilette byo hanze. Iyi nzu ni inzu nziza ikomeye, ikaba yubakishije ibikoresho byiza, ibikoresho biramba, akaba ari inzu uzishimira guturamo wowe n'umuryango wawe. Ifite parikingi yagutse, parikagamo imodoka enye cyangwa eshanu bitewe n'ingano y'imodoka zaba zihaparitse. Iri kugurishwa miliyoni 150,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Duhamagare kuri 0788 584 15, noneho iyi nimero iboneka no kuri WhatsApp. Waduhamagara cyangwa se ukatwandikira, byaterwa n'uburyo ushaka kutuvugishamo. Ni inzu iteguye neza nk'uko nawe rukomeza kugenda ubikurikirana muri iyi video. Nk'uko twayikubwiye haruguru, ntabwo ari amazu nyine tubagirira, tubagirira n'amasambu. Aho ni ku bantu bafite umushinga ujyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, tukabagirira ibibanza byo kubaka amazu yo guturamo mu mujyi wa Kigali no mu turere twunganira umujyi wa Kigali no mu nkengero za Kigali. Urabona ko rwose ni inzu nziza nk'uko uri gukomeza kugenda ubikurikirana. Nkwibutse ko ifite ibyumba 5 byo kuraramo, twongeyeho n'icya gatatu cyagenewe ofisi, salon na saramanje ku izine stoke, dushe na toilette 3 imbere mu nzu. Iri ahantu heza, ahantu uzishimira gutura wowe n'umuryango wawe. Kuri wowe rero uje kuri Nkizame Bure TV ari ubwa mbere, tugwahe karibu n'ikaze. Ikindi twishimiye kubana nawe niba wishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri ryo jambo ry'umutuku iri munsi y'iyi video, ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mu kondishe tugufitiye tukimara kubishyiraho. Ahangaha tugeze ni muri salo yayo, urabona ko ifite salo yagutse nk'uko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana. Noneho ikaba yubatswe n'ibikoresho byiza, ibikoresho bijyanye n'igihe, akaba ari inzu wakwishimira guturamo. Bana natwe twerekana ibindi bice biyigize rero, tugiye kwereka muri hagenewe gufatirwa amafunguro. Ariho hahangaha tugeze tukihagera, urabona ko hari aho gukarabira mu rwego rwo kunoza isuku. Ni inzu nziza, akaba ari inzu yitondewe kugira ngo izabe ari inzu wakwishimira guturamo. Parafo yose igize iyi nzu ni jibusamu. Inzugi zikinze iyi nzu zikozwe mu rubaho rwitwa muvura. Muvura ni urubaho rwiza kandi rukaramba, noneho akaba ari inzu iri n'ahantu heza, ahantu uzishimira gutura. Komeza kuba natwe twereke n'ibindi bice bigize. Aha tugeze n'ahagenewe gutegurirwa amafunguro nk'uko nawe uri gukomeza kugenda ubibona. Ahagenewe guteka kwiziniyeri harahari, ahagenewe guterekwa firigo harahari, utubati two kubikamo ibikoresho nkenerwa byo mu gikoni, aho kogeza ibyombo nawe uri kuhabona. Ni inzu mbega yujuje ibisabwa kugira ngo abe ari inzu nawe wakwishimira guturamo. Dukorera mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Rwanda, by'umwihariko mu mujyi wa Kigali, mu nkengero z'umujyi wa Kigali no mu turere twunganira umujyi wa Kigali. Izo mpande zose tuba duhari ku bwawe. Aha tugeze rero ni muri chambre principale. Iyi chambre urabona ko ni chambre nini nk'uko nawe urukomeza kugenda ubibona. Ikaba irimo utubati two kubika imyenda, noneho ikaba ari inzu yubatswe neza n'ibikoresho biramba nk'uko nawe urukomeza kugenda ubikurikirana muri iyi video. Aha tugeze rero na hagenewe dushe na toilette by'ishambure principale. Urabona ko rwose ni inzu yitondewe, noneho yubakwa n'ibikoresho byiza, yubakwa n'abahanga kugira ngo ibe ari inzu ijyanye n'icyerekezo turimo nk'uko nawe uri gukomeza kugenda ubibona. Inzu nziza kabisa. Kuri wowe washaka inzu yo guturamo, iyingiyi ntigucike. Duhamagare mu ba mbere kuri 0788 584 15. Iyi nimero iboneka no kuri WhatsApp. Nongeye guha ikaze wowe uje kuri Nkizame Bure TV ari ubwa mbere. Ikindi twishimiye kubana nawe niwe wishimiye ibyo dukora. Ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri ryo jambo ry'umutuku iri munsi y'iyi video, ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mu kondishe tugufitiye tukimara kubishyiraho. Ahangaha rero turi kujye kuzamuka ni kuri rooftop y'iyi nzu ahagana hejuru, aho wahate
ahagenewe guterwa intebe no muri zahagenewe ubundi ugafata amahombezi ari kuri umusozi inyubako yubatseho noneho ureba n'ibindi bice by'abaturanyi muturanye irahantu heza nkuko uri kumeza kugenda ubibona urabona ko rwose ni inzu yubatswe neza ahantu ku musozi ahantu herengeye ahantu hari ubuzima ahantu mbega buri wese yakwifuza gutura kwibutse ko iherereye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe ahazwi nka Kabeza ahanga tugeze rero tugiye kubereka anegisi anegisi igizwe n'igikoni hejuru y'igikoni naho na tanka yo gufata amazi noneho hari icyumba cyo kuraramo hari igikoni dushire toilette byo hanze nkuko nawe urukomeza kugenda ubibona atugeze ni kuri bariko rero yo ahagana inyuma mu gikari nkuko wari urukomeza kugenda ubibona iki ni gikoni cyiza nkuko uri kumeza kugenda ubibona iyi ni bariko inyuma rero ku nzu kuri iyi nzu nini n'ubundi noneho aho turi kugera twerekeza ahagana inyuma nkuko nawe uri kumeza kugenda ubibona iyi nzu batswe n'ikoresho byiza ikoresho biramba korotire yose ibakeshijwe n'amatafari ya ruriba inzu yose ibakeshijwe n'amatafari ahiye noneho akaba ari inzu ikomeye yubatswe neza n'ibikoresho byiza ikoresho biramba akaba ari inzu uzishimira guturamo wowe n'umuryango wawe ni inzu nziza kabisa mwese muhawe ikaze ushaka kwisura uduhamagare tukugeze aho iherereye nawe rebere imiterere n'ubwiza bwayo murakoze kandi muhawe ikaze.